Tujye dukengera kubwiye ngo ujye amaheri ya ngono. Gano niba bashaka urwiyenzora. Njye nsanga isafuriya mwana yiharuye. Ndebe ibiryo. Uturyo tungana utya. Mana si abagabo batunga. Noneho nawe bakibwira ngo uri umugabo ubyukira mu safuriya. Kiradufashe wewe utabara. Aha. Ucyakuje ubwanwe niko n'umutwe yameze kandi. Ariko ubundi sinarutse twakubwiye. No uyu mugabo yatinze kubyukara ni ubuhoro. Nayo ubunyabwa. Nayo ubunyawo. Sibyo ndi no kuvuga se. Aha twatujumba twuratekeye mu gakono wasaga tubyukiyemo kuko ntajya abura kutabyuka agiye mu gakono. Nayo ubunyabwa. Madame ndaje. Abagabo bikigiye mva naragendesheje. Nari ndi gukora mu ngo nako nari ndi kugira nari ndi gutunganya twa tuntu nyine kugira ngo akasura. Icara hano baruvuga ibyo uravuga. Abagabo bikigiye. Sura ku kuhanze ibyo dukeya. Tujye dukengera kubwiye ngo ujye amaheri ya ngono. Gano niba bashaka urwiyenzora. Kubera umururumba mugira. Hanze ariyo mpamvu usigaye mbona warahindutse ukuntu. Narahindutse iki? Wumva amateka ugiye kuzana? Nahindutse iki? Kuri iki gihe. Se bipfira he? Ibyo ngugaburira bipfiki. Bipfiki nayo ko ntariyongeye. Ngo wariyongeye. Kowe. Ahubwo nzabwira abahinzi binuza bikira bibishyimbo. Nibo nzi bo bashingiriza imihembezo. Wenda abamba ibiceri bakagujya kugushingiriza kuko nta gisigaje. Ariko mana sabasaza bikigi. Ariko buri iyo wifashe kavuga amagambo angana gutyo ubutekereza iki? Ngo bangubwiye uburyo umeza wabyumva. Ibi bijyo mba nahashye urumva? Reba amafaranga ngorera. Twere gupfa ibiryo tujye kubihinde none. Njye nsanga isafuriya mwana yiharuye. Ibiryo. Uturyo tungana utya. Mana si abagabo batunga. Noneho nawe bakibwira ngo uri umugabo ubyukira mu safuriya. Reba ukuntu umeze byonyine. Wagira ngo mugira ngo ibiryo bishyiraga mu ngungu. Reka ngubwire. Ukuri kushima utsebya ko indya ibiryo byinshi cyane, sibyo? None wowe guturuka tariki ya mbere ukiza kuneta wambaye ino pantaro. Ndagusanga wenda ndakwiyubaha ndavuga ati yenda bizahinduka kugeza n'isaburo bukoti ntubuvamo. Witonde. Nitonde iki? Kibana yo witonde. Ibyo mvuze sibyo ubusapo ntubuvamo imvi nano zigiye kukurenga sinzi ukuntu wabaye. Ipantaro n'irikoti bura uzana bikunda. Bura n'abagore turemera. No kuba wicaye hano ukarya ni ipantaro n'irikoti. Ngirwa abagabo nabo babuze aho bajya. Reka nkubaze ngenda cyakubaza. Mbaze iki? Ni gute yewe nakuzanye zubusigaje. Babare ntwagare kungora aho baho mwarakoreyeho biba bihagije mu buri ruhindukiza ujyana iriya ujyana iriya ugeze ntabwo ubyukira mu safuriya nagize ngore naga twicaye tuzaduhura mu butiko budashira. Kereka utambaye wunamye mu mirambi sa. Ubu reba. Ni gutyo ubwiye. Reba. Uno munsi noneho uwongera umbone. Ibi ni ibiki? Nanjye ntumbona ubonye ko ndi kwa. Nawe ujye wumva ikibazo cyanjye sibyo kandi ibyo ndi kuvuga ni ukuri. Ni gute? Oya reba ibuka ukuntu nakuzanye. Kumva? Kuzanye ushamaraye umeze neza ufite amataye amabuno byagiye he kandi nyine byagiye nuko utamahira ngo ndye mbage byagiye he? Isafuriya y'ibiryo uhora utetse. Ntabwo ubyukeye mu safuriya weho. Ntabwo ubyukeye mu safuriya. Nose ko gemse mu safuriya nzanze mibi uba wanabimaze. Aha uno mugabo arabeshyaga singa ibi biri ku munwa. Singa ibi biri ku munwa. Ego mugabo. Niba biri ku munwa bon appétit. Maze iminsi nicara nigakashiwe ibita ceka gutuza nk'ababodisi yo bamedita kashinda za kuzinywa hayi za kuzimya. Ntabwo nzabyihanganira. Njyewe kandi ubwize ukuri guhera ino tariki y'uyu munsi nudahindura amapantaro uba wambaye n'ibi bikoti sinzongera kurarana nawe. Reka ibibi we. Ibi birakabije nta nubwo bishoboka. Ibibi. Bravo. Unyobwa sha. Nyo. Kushama mukinisha ndetse. Kiwe. Ibyara by'ikigeni ntabwo bicyubaha umuntu. Ngo ngweshe ari kwigirwa aratwicara hagati ni wowe waduhuje. Asiko kiri kunyegera. Nanjye yegere hirya. Niko mwa. Ataka ibibi mbi. Mbabarire winkoraho. Rwanda rusigaye ndisanze maze ku. Urugabo rwawe nirwo rusigaye rurakoshya. Ahubwo tuve hagati kuko nari wowe waduhuje. Uje he uje gukora iki uragenzwa n'iki? Bigenda biri kudobya ibintu by'abantu. Njyewe na sheri tuba turi kwiga. Umuntu abaga muzimara. Ushapfa niki n'amadayimoni. Ndihabura n'abiyenze. Ngiki joro kije kwitwiyenza. Iwacu barogaga. Turoga. Ubundi turi kuvuga bijya mutarogaga. Iki ni icyana cya. Mveho. Ni icyana cya. Ahubwo uyu mufitanye izihe gahunda? Mvukunure wumva ibintu ugiye kunkorera. Za gahunda dufitanye. Nundi kubaza. Sindwa na gahunda. Nundi kubaza ngamufitanye izihe gahunda. Gwini nizitagora n'amacinya cyakanya musoko ngenda kizi. Shambe mwana. Sindwa bamahoro. Bakajya inyongoro y'imasisi. Sindwa akantu kahe. Wineranya n'umusheri wanjye. Sazanye tumaze gusazana n'umugabo wanjye nkunda. Cyabunyobwa mbe mwavuze ko urigara ubundi reka niki cyo kigize cyo utabizi. Kino kigoji. Kigira gatini. Eveho. Wiyikoreshwa we. Gahura n'amacinya. Agusha. Ibitazi byakuzanye. Ibitazi byakuzanye. Bana mafite zagara ndende ariko cyamombe ngo kino narakigize mwa. Eveho. Wiyikoreshwa. Ariko uragenzwa niki? Ko mbona utagenzwa na gato. Kimisi gisazi. Agusha nawe reba hano tukemura ibibazo dufitanye. No mu buriri gutyo uri kuntera umugongo wagira nibyo byanzanye. Ako nawe ndakwiyamye. Uranyamye ndisazi. Ndisazi. Kurugura mu matwi. Ndisazi niyo biyamaga. Niba urugo nzarwimura niba nzimura abarimo niba nzimura abarimo byaranye wimura abarimo se bajyane he bagabo bikige nimbura mu maro naho babuze mundajya kugwa niyo atazi nguwaguye kuri nayo ubunyobwa yari yabuze ahajya. Witonde witonde igeze n'ugitondere. Kebana yo ibana y'ubunyobwa bateye. Garuka mwana wondorere ubwo zurani yarafite gahunda yo kumutwara ariko mara nagora. Yana yimbwa yana y'urutwe rube yana yimbwa. Ibana burangiye nana kwitangira zanyaze cyane ni mu ntambara narayigwanye ku buryo na veti namije nayikubita. Niba wanyitangira ndikumva urimo ni byiza cyane. Niba wanyitangira ubwo n'igihugu wakitangira cyane byose ariko we cyane cyane wowe. Sibyo ndikumva unkunda ngukunda nk'imwe kazi. Kiradufasha wewe utabara. Akabahungu barabeshya ava ari kumbeshya ngo yanyitangira ngo akitangira n'igihugu. None umuntu arahuruye ahita yiba. Imbwa ni nyinshi pe, ni nyinshi. Wowe kuri kanga bibaye. Babukarisha n'imbyiko y'ihene wabaye kwibwo. Ndagikara uri kunyirukansa. Ubaye gufasha amaguru wagihera hwere. Kanda ziba. We. Wabaye cyo uri gutumye umuntu atari kwambira igishiwe. Wowe kuri kunyirukanga wumvitanye nawe gahunda. Ni wewe nibyo gututera. Mwe musigaye muri babana. Ubwo ushaka kunja mu rubonye ndakubonye. Kakabwara. Ndibonye utamusore ngo n'umugore wawe ubwo unyirukanzeho gusa. Yesu we. Mwana biro bitatu niyo mpamvu umugore ura mukobwa ushobora gusanga ikindi kiyobo cyamwijyaniye. Ahubwo jya ubwo ubugoki. Cyane mbyiko y'ihene. Ganda. Uzi iki wa mbese? Ngawe mukobwa arasigara wiruka kaganuka kabo kazima. Yakomerebere muri siporo ndamwe nawe. Kwikora utuntu tw'umucaka tw'umucaka ahura n'amacenge. Abaturage rero yaduteranyirije murakizi. Ni ubusambo bwinshi cyane. Reka twibande ku ngingo yatuzanye. Urashaka ijambo ashyire hejuru, buri wese afite umwanya hano, twese turangana. Abantu bo kwambara amasapo bari mu nama ntabo dushaka. Baca mudogodo kandi ikintu cyo cyambere cyane. Ubundi kusiga uracoma wakirezi. Niwe nacoma ibyo wabizana aho bari bari. Agasapo k'umugabo karamuhenzeho kaza hano guseka. Kuramya bakuri. Bakure siri kuyiregera. Ase mwagiye mwuba nimba mudugudu ababwiye ngo mukoreme ibyo bisapo byanyu. Muzibe. Ngiye mfite ijambo rata bwana mudugudu. Nubwo nibe nawe rata. Ma icyubahiro. Ubwo nari binye n'urwo rusura nawe. Ego gasongo we. Nagiye uzongera kunyita rukara. Nako nuko turi mu nama. Mudugudu. Njyewe icyo kibazo muri kuvugana cyumvisheho. Ariko nawe ndi ngiye ndi gukeka. Kandi wasanga nari byo. Abantu bagendana iradiyo mu nama. Muri ibyo bintu bibaga ari byo koko. Ariko reba kano gasura nk'ak'inkuruzi. Buno umuntu aciye ku nkuko yarwo yayirekamo. Reba ino sura kabisa. Ibyisho byatukuye. Kutazingira amababa mwabira bipantaro. Wishonera kabisa ubundi buriya njyewe. Uyu mugabo arampangamira. Ino nyana y'imbwa bariya, dore ino nyana y'imbwa man, dore ino nyana y'imbwa. So nkari uri kuzana ibyo namuturusha ibiceri. Ako kino kigabo cya Simba. Reba iPhone yanjye 17 uri kuyangiza. Ese mubaye. Mudugudu burasa uri kureba. Ndebere wallahi. Ira iPhone ibintu mwavuga ibisambo ngo ni Ken. Mwavuga ibisambo ngo ni Ken. Eko yanyweye inzoga. Mudugudu cyo kikuru cya bisambo. Uyu nguyu se wasibye buriya se wanavuga buriya. Kino kigambo ni kiziba. Ko cyakujije ubwanwa niko n'umutwe yameze kandi. Ariko ubundi sinaretse twakumbwa nk'izi. Komera cyane. Nubwo kora nk'indagara ariko ndakibutse. Oya ako nawe mudugudu nawe nkaho ntacyo maze si nkaho uri kubyigana uri kujya. Se nk'iki ngiki. Kwa kigabo wakicara hari. N'utu tubuno tw'uduhembezo. Uri kujya wewe. Twagira ngo udafaye twimunyu wallahi. Wacomye ikisaha gwe bamwe. Ongera ku cyo wacomye nanjye ngacomaho. Sigaye munaracoma bimeze nabi kiri kumpuraho banki. Umva kino kigabo mwagikubita mugiteruye mukagikubita cyabara business ijambo buriya ari by'abantu bavugaga nguyu muracyamuretse mu mudugudu ari kumara miki kandi njye nabahaye rugani ngo mumukubite. Ese wowe wanze kuza kumwikubitira niwe waduruke Kujya hapa. Urashize none.